isi ni ishuri umwarimu akaba ubuzima aho uyu mwarimu atandukanira n'abandi barimo basanzwe no ku mwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma kuba utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze kuzatsinda cyangwa se uzatsindwa ikizamini cya mwarimu ubuzima yako nako burya niko kuba utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze kuzatsindwa ikizamini cya mwarimu ubuzima ariko none ntibinavuze kuzatsinda ikizamini cya mwarimu ubuzima ikizamini cya mwarimu ubuzima kiri hariye cyane niyo mpamvu yivutse baguha seritifika yo kuvuka winjiye mu ishuri rizarangira upfuye niyo mpamvu hari abantu muzi babaga ba mbere mu mashuri asanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isi aho umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye hakaba abandi babaga ba nyuma bamwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi bakaba barabishoboye bakoresha abandi babaga ba mbere tekereza kwiza amasomo menshi y'umwarimu w'ubuzima iyo atabarutse bamugiranye n'inzu y'ibitabihiye niyo mpamvu bakubwira ngo umukecuru utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye amwe muri ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo kano gakuru karashekeje ariko karimo n'isomo rikomeye cyane ni n'agakuru k'ubuzima bwa buri munsi n'ubuzima bwa buri munsi tunyuramo rwose igihe kimwe umunyeshuri witwaga John yagiye mu kizamini ku ishuri ageze ku kigo mbere yo kwinjira mu ishuri abanza guca muri kantine kunywa ka cyayi muri iyo kantine hari hicayemo abandi bantu hashize akanya umwe mu bagabo bari bicaye muri iyo kantine yasohotsemo yihuta ahutaza itasi y'icyayi cya John kirameneka ndetse gitwika ibibero bya John umugabo rero wari ukomye itasi yahise asaba imbabazi John ariko John habe no kwihangana atangira gusakuza avuga nabi cyane aba arahagurutse akubita urushyi wa mugabo wari ukomye itasi abari aho bose barumirwa barakomakoma bati wari kwihangana rwose ntabwo icyayi cyari gishyushye cyane ntubona ko uyu mugabo yaranagusabye imbabazi umugabo yavuye aho arigendera umusore John arangije kunywa icyayi nawe arasohoka ajya mu kizamini arangije abona direkiteri w'ikigo aje mu ishuri kubaha amabwiriza bakekaga ko ari amabwiriza y'ikizamini kandi koko byari byo yari afite n'itangazo ashaka gutanga yababwiye amabwiriza y'ikizamini arangije arababwira ati mboneyeho n'umwanya wo kubasezeraho ababwira ko icyo kigo bacyoherejeho direkiteri mushyashya aramuhamagara ngo amubereke wa mugabo wakubitiwe muri kantine basanga niwe direkiteri mushyashya w'icyo kigo bohereje John yahise asohoka atanakoze ikizamini arataha ishuri arita gutyo na n'ubu amakuru ahari nuko yiragirira inka mu mashyamba iri hakurya isomo ririmo hano rero riroroshye cyane buri muntu wese araryumva fata neza buri muntu wese muhuye bwa mbere kubera ko nta wamenya wasanga ari we mugisha wawe burya biri muri kamere muntu ko twakira neza abantu tumenyeranye iyo umuntu aje yambaye neza akaza mu modoka akinjira mu iduka ryawe usanga abacuruzi bose baba mu rwanda ukakira neza umuntu kubera ko umuzi neza kubera ko mwiganye ariko niba hari umuntu buryo ukwiriye kwakira neza by'akarusho muri ubu buzima ni umuntu utazi ni umuntu uhuye nawe bwa mbere kubera ko wasanga ariho umugisha wawe uri akenshi burya abantu utazi abantu muhuye bwa mbere baba bazanye umugisha wawe ubundi bakubwira ko kamere y'ubuzima iyo igiye kukoherereza umugisha akenshi iwunyuza mu muntu utakekaga mu muntu utazi mu muntu mutaziranye bikarangira rero wa muntu utazi wa wundi mutaziranye wa wundi utakekaga ariwe wakiriye nabo ugasanga umugisha urawuhombye kandi mu by'ukuri ariwe wari umugisha wawe uko wakiriye neza umuntu ubonye bwa mbere bishobora kukubera amahirwe ariko kumwakira nabi bikaba byakubera umwako niyo mpamvu ari byiza rero guhisha kamere yawe cyane cyane ku bantu uhuye nabo bwa mbere banza umenye umuntu uwo ari we mu gihe uhuye n'umuntu bwa mbere ugomba kwimenyereza kubaha rwose burya ni na byiza kubaha buri wese kubera ko nta wamenya ariko noneho ku muntu utazi ko umuntu muhuye bwa mbere ibyo byo bikaba akarusho ntuzi ngo ninde ntuzi ngo akora iki kwirinda gucira urubanza igitabo utarabanza kumenya ibiri imbere ugacira urubanza igitabo ugende ku gifuniko
ubonye uko asa ubonye uko ameze uhise umucira urubanza uhise umwita ko ari umukene uhise umwita wenda ko ari umuntu utagura umwakiriye nabi iryo ni ikosa rikomeye abantu benshi baciriritse bakora ikintu kikwereka kuciriritse nuko ujudging abantu ucira abantu urubanza ukurikije uko babona uko bambaye ikindi burya wazirikana kinatangaje nuko abakene abantu bakubiswe nibo bimanika bashaka kwemeza abantu abakene nibo biyambika nk'abakire bagamije kwemeza abantu usanga abasore bakubiswe aribo biyemera bagamije kwegukana inkumi cyangwa se kwemeza inkumi bya bindi bavuga ngo umusore utiraririye ntarongora inkumi mu gihe abakire ahubwo bashobora kwitwara nk'abakene bagamije gusuzuma abantu umukire yambara nabi agamije kureba ubumuntu bw'abantu uko abantu bamufata kubera ko ikibazo cya mbere gikomerera abakire ni ikintu cyitwa urukundo kubera ko abakire benshi bakundirwa amafaranga yabo baganwa kubera amafaranga yabo ntabwo baganwa kubera ubushuti bwa nyabwo ikintu rero kigora umukire no kumenya inshuti ya nyayo ni iyi umuntu wa nyawo kwizerwa no wowe niyo mpamvu abakire bambara nk'abakene bagamije gusuzuma abantu bagamije guha ikizamini abantu abakene bo bakiyambika nk'abakire bagamije kwemeza abantu abakire benshi rero bahangayikishwa n'icyo kintu bahangayikishwa nuko abantu babafata kubera ko babakeka ko abantu benshi babakurikira nk'imitungo kandi koko ni ukuri biragoye ko umukire yabona inshuti ya nyayo ya nyayo ya nyayo abantu benshi bamugana kubera imitungo runaka icyo gihe rero yitwara nk'umukene agamije gusa gusuzuma abantu uriya rero wirengagiza kuko yambaye nabi uriya wirengagiza kuko ataje mu modoka ihenze uriya ubanza guhata ibibazo byinshi ukamushyira hariya ku ruhande ukakira abaje n'imodoka bambaye amakostime uriya ubona ko aciriritse hari igihe ariwe nyiri business ucungiye umutekano hari igihe ariwe nyiri business ukoramo hari igihe ariwe uzanye umugisha wawe bajya banavuga ko iyo Imana ishaka kukoherereza imigisha yirubanza ikakunyuza muri kano kayunguruzo ko gucira abantu urubanza ni ukuvuga iyo umugisha wawe wegereje akenshi uko byagenda kose hari umuntu usuzuguritse uza mu buzima bwawe kamere y'ubuzima ni uko nk'uko ibikora iyo umugisha wawe ugiye kuza hari umuntu usuzuguritse uza mu buzima bwawe nubona umuntu ugaragara nk'usuzuguritse imbere y'amaso yawe aje mu buzima bwawe menya ko inyuma ye hari umugisha ugiye kuza uko wakiriye uwo muntu rero hari igihe bigena niba umugisha ukugeraho cyangwa se ukorera impanuka hirya iyo ngiyo utarakugeraho ni byiza rero kwakira buri muntu wese neza ariko by'akarusho uriya ubonye bwa mbere kubera ko nawamenya hari igihe ariwe uzanye umugisha wawe kandi iyo ubyimenyereje muri ubwo buryo ntabwo ucira urubanza abantu ugendeye kuko bagaragara ubarebeye inyuma ubanza no kuganira nawe ukamenya ibyo ari byo akenshi nibyo bifasha cyane kugira ngo buri muntu wese uhuye na umwakire neza iri ni isomo ushobora kwiga rikaguhindurira ubuzima ubwaryo akazi kose waba ukora akira buri muntu wese ubonye neza kandi ubakire kimwe ubakire ku rwego rwo hejuru nk'uko wakira umuntu wiyubashye n'uriya ubona usuzuguritse mwakire kuri urwo rwego uzahita ubona ko yaba muri business yaba mu mibereho yawe hari ibintu bizahinduka iteka ryose y'Imana igiye kuzana umugisha irabanza ikakunyuza mu kigeragezo nk'iki ngiki ikareba uburyo wakira abantu niyo mpamvu bavuga ngo iyo ibonye ibintu bimwe na bimwe bizaguruka ibica amababa kubera ko hari igihe Imana ibona ko guha amafaranga bishobora kuguhindura ni urugero aho kuguhomba rero ikaba yaguhombye ikavuga ati uyu muntu wiyemera gutya uyu muntu usuzugura abakene wamuha amafaranga noneho ntiyajya baribata ikavuga reka amafaranga nyegeze kure basi nakomeza mbere kuri nasuzugure bake ariko umuhaye amafaranga umuhaye imbaraga noneho isi yayimara ikayigeza hirya iyo rero ushaka ko imigomororo yo mwijuriza wiga guca bugufi ugafata abantu neza bose akenshi uwo mwitozo ni ugukora ndakubwiza ukuri uzajya gusoza 2024 uri gushimira Uhoraho.